Chef, chef de famille. Je suis un homme qui a été fait. Je suis un peu plus de temps. Ubuse nta muntu ugize gutanga urugero utarigize yiga kandi ufite amafaranga ushaka kugusemura ubuse ntushaka kudama umugore w'umuzungu ufite umusemuzi mudama gute ku mudama nkajyana yakamwa nsivyo ko yakamwa na itamara ariko kandi ngo kudama bagakudama gute n'umuntu umuntu ugakoresha cyane n'uno kudama ubuse n'abantu bajya kudama abantu muri people Quand on va Ntuzongere guhangayika ngo igikoresho cyawe cya elektronike cyapfuye. GB Group Electronics ni igisubizo kirambye. Bagufitiye ibikoresho kabuhariwe mu gutahura ikibazo telefone yawe ifite. Abatekinisiye baho ni abahanga mu gutera ama IC charger, touch IC, CPU ndetse no mu gukora mudasobwa. Ubwoko bwose bwa telefone barebaho kandi kaba nzima. Wikongere guhangayika rero kuko tugufitiye accessoires zose ku giciro cyiza. Tugufitiye ibirahure by'ubwoko bwose bwa telefone. Ikirenze kuri byose, umutekano
ibyawe ni wose ushobora kuduhamagara tukagusanga huri tugasuzuma telefone yawe byaba ngombwa tukayihakorera GB Group Electronics bakuzaniye kazi ni kazi kuri wowe ushaka serivisi zo kwihugura gukora ibikoresho bya electronique cyangwa kubashaka iseta yo gukoreramo tugane ubinzobere mu mezi atatu gusa gura telefone wacu tuguhe garanti dukorera Remera mu Giporoso ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 07788 44 36 36. Reka tongere duhikaze kuri ba ex large twizera kumeze neza cyane ku musutse wo fanta muvandimwe aramubatije kuyi naye ndamuhanaguye pamal ongere umuhanagure neza abantu babona urukundo mufite urabona urukundo yakamwana banditse konzo vuna yakamwana barakundana yakabiwe na ngombwa namwoza nibirenge nka kwakundi Yesu yafashe imwe ayoza ibirenge imwe zos zos nuko uyu munsi mutangira ikiganiro mbabaza ni mbese hari ubwo wumvise amagambo ane y'ingenzi Imana ishaka ko umenya wigeze ubyumvise amagambo ane ari njye bivuga se amagambo ane gusa se cyangwa ni menshi ariko ane byibura ari amagambo mwane wabuzi Imana ishaka ko umenya amagambo ane Yesu kwavuze menshi ra bamugani nane mbwirane ayuceke Imana ishaka kumenya ane uzakunde mugenzi wawe izakunde mugenzi wawe nkuko wikunda ariko iryo niryo tegeko ryananiye isi yose nase kandi mu mategeko y'Imana iryo niryo tegeko iryo tegeko risumba yandi mategeko risumba yandi itegeko ry'urukundo ryarabananiye kandi mukundana kandi wawe muri kurya mugakubita uruzi For example naje gukurikira kiwawe cyo kumesa cyangwa se wenda gukupa kupa jardin yiwawe mwajya kurya mugakubita urugenge ndi gukora cyangwa naje koza imodoka ari wa mukarya mwarenza mukaminoti y'undi yakamwana ni baba bakwishye urukundo ruri utavuga ngo yandi yawe bakwishye ujye kurya muri restaurant si uba waje gukora akazi ni uba waje gukora mu kazi aho uba waje kurya Jyewe ndashimira na leta rwose yahagaritse aya madini kuko muri ibisambo wowe urafata umuntu ukamuturisha amaturo iwawe umwana yaraje ifiriti ku meza yamunaniye wowe undi watse amaturo iwe baburaye ese urwo rukundo ruri he ariko buri leta ayo masengesho n'ayahe buri leta ntibe yabifatiye yafunze yongwe yongwe buri yaryaga amaturo y'abaturage baba mutayemo bamufunguye baravuga iti hari n'unde jo bundi wowe niba ari umudivanisi niba ari umupasitori w'abadiva yatanze sheke y'igihuha igihuha ndi itazigamiye ya sheke y'igihuha ko abapasiteri harimo n'abesi bayita sheke sans provision itazigamiye sheke kandi imagine mwabapasiteri mwe ko mwavumbuwe kandi nabivuze kuva kera murakabije iriya sheke bayitanze bahita bagutamo munexagere mwe bapasiteri munexagere vraiment uramupasiteri uramupasiteri nari magerage wowe umva wowe umutima wawe kuyobora byaho ngaho usenga imana yawe n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose kandi uyikunda unayumvira ukunda umugenzi wawe uko wikunda kandi nawe ubwawe ntabwo ukunda ariko muri biriya biranditse ngo mu minsi y'imperuka hazaza abapasiteri b'ibihuha ibihuha nkamwe mwebwe ngo abazita izina ryanjye umva kuvugana ya kamana ugasanga pasiteri bamufatiye muri loji na diakoneze ari amakuru ufite yaka erega namwe nimukava iyo muvuze ibihuha muba muri kugenda namwe mwarabikima nta pasiteri ejo bundi mu minsi yashize wafatiwe Musanze ari kumwe na pasiterine umugore w'undi mupasiteri mugenzi we niba ari pasiterine barabafata muri loji umuntu washobora kuba abana bari bari kuga kwinyigisha baganira bagiye gusenga dimashe cyangwa wagiye mu byumba by'amasengesho ahubwo wowe niba umugore wawe niba umugore wari umwadepere byo mucungi igihe agiye gusenga ushobora kubwira ngo agiye gusenga nawe agiye muri loji kubonana n'umuntu kereke pa ubu byaroroshye oya ibyo ni byo ngiye ntabwo nabishyigikira kubera iki kubera ko ntabwo wabishyigikira ariko birahari bibaho kami ka muntu n'umutima we umuntu wese afite donc barakubwira ngo kurokoka kuba umurokore ntabwo ari ukuvuga ngo ubaye umwere wa ni nka bya bindi ngo mwumve ibyo mvuga ngo ariko nimwite ntabwo ari uko bivuga ariko niba uri umushumba koko niba uri pasiteri koko igana ni umuntu ugomba kuba ugatanga example
ukabinangarugero ubona aba ari umuntu pastor uri manyangiste ejo uzaza kumbwiriza koko ibyo bintu uzambwira nzabyumva yakareka nkubwire uri manyangiste ufinda ubifata ngo ubishire muri general ngo ubijenerale nabo ari ariko barahari ibaze niba habaye umuntu nabo mvuze ko ari bose ariko barahari voilà ako kano shize ibaze ubaye nka pastor Claude koko Claude ni pastor koko Korode Korode ako nzovu kutizovu yuri kuvuga ibiganiro ukunda kuza urashaka kwanariza wewe witwa ibintu by'amazina y'abantu wari umuntu pastere kugiti wowe urahuduka n'abantu mwijuru nange nzabura n'ibyanjye it is not my problem it is so shingira kugira ngo afate problem z'ibyo biramureba oya ushingira kucyuvuga ko atari pastere ariko reka nkubwira ukuntu usibye ko twavuze ko igiye cyo kugaruka kubyavava byararangiye niba mureke aruhukire mu kuko maze imisi haramahita bica no muri imisi amaze imisi amuvuga ese kuki abantu nk'abanyamakuru bamwe na bamwe cyo ko cyo nshimira igisiraje oya nta muntu uvuze reka ora gafashe umuntu tumwe ugiye gute aho kujya gute oya cacika nawe cacika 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 ndatumwe mura Ufite machine gani? Itondi gato. Murase. Ndakorsa rato. Murase. Ndakorsa rato. Ginone. Okay. Murase. Umba. Murase. Oya, dore ngo mwanje murase none. Kuri byo nzova uvuze. Hari icano jo bwo navunye hari umudamu uvuga ngo kuki ngo tutavuga ngo kubye umuntu ngo nuko yagiye. Wa mudamu we waragi wavuze ngo vava ngo yapfuye ngo atemera ko yabyaye. Wowe wa mugore we wowe wakubwira ngo ubwire umugabo wawe abantu bose wasambanye nabo wabavuga weho yabahisha kuki umuntu agenda mukamugerekaho ibigambo umwana arapfuye muri kumugerekaho ibigambo wowe wa mudamu fere attention ku mwana yigendeye attention avec mureka rukire mu mahoro yaga ni fete atapana fete attention Faites attention. Faites attention. Paye attention. Non, c'est quoi le nom de la cigarette? Ah, il y a la cigarette. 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 Il y a Aruhukire mu mahoro. None se usobanuye iki? Ikese aruhukire mu mahoro. Mu mahoro. Oya kurukya mahoro kuri stade. Aho aryamye. Oya nako stade amahoro. Aho aryamye. Arasinziriye. Arasinziriye. Narakubonye wambaye n'ibikanzu by'umutuku. Sinda gacano nakubonyeho. Umudamu simuze. Nuko. Kurukira mu mahoro. Wadufasha kukurukira mu mahoro. Bo kurukira mu mahoro kurukanye nzi ko ari ugupfa muzika gufata akaruhuko ariko niba umuntu yapfuye ngiye sinzi impamvu mvuga ngo gupfa ngo ni ukuruhuka mbese ni ukuruhuka gute kuruhuka k'umuntu aruhuka kongera akabyuka akaruhuka agakomeza akazi kandi urawe ntabwo azabyuka none se azazuka ni Yesu Kristo kuki ngo tugiye gutabara mwavuze ko mugiye guhamba tujye batabara umuntu atarapfa akiri ku bitaro ukamugemurira ukamutabara muri icyo gihe none umuntu yapfuye tujye gushyingura ngo tujye gutabara satsikere ikinyarwanda kuruhukira mu mahoro rero ni ukuruhukira mu mutuzo esprit yawe ubundi umuntu agirwa n'ibintu nka bibiri hari umubiri hari na esprit Esprit ni wa muntu wikuri muri mowe. Roho yawe. Ni roho yawe. Ndabona muri karate se bita esprit konzo. Apana esprit ni wowe uri umuntu uri mu wundi mu imbere. Wowe uri muri yakubuye mu imbere aho ngaho. Konye ni ntabwo bita undi munzovu mu ndani. Undi munzovu uri mu ndani. Ushaka kugira iti? Ushaka kugira iti? Njye mu gashekero. Ari undi munzovu bare cyane. Nabandi bare bare cyane. Ngo ati nzovu ujya mu gashekero genda uje masoro. Cyangwa ujya masoro. Masoro senza. Uwo nguwo njye nabasha kumva. Niwe nzovu ukuye mu imbere. Wo niwe munzovu uri mu imbere. Wo ngo ni uruhuka rero. Wo niwe ugenda kituriza. Ariko kiri cyane. Akaza wajya kumbwira ngo aruhuke iruko ridashira se. Iruko ridashira ni ukuvuga ngo naruhuke burundu kugeza igihe Yesu azazira kugira ngo amugarure amubwire ati peti vaze. Wowe umuntu akwaye kuruhuka byibura icyumweru nta kintu na kimwe ukora. Uryamye gusa. Wabyemera. Wabyemera. Wavunagurika cyane. Nurize kuki. Kuko icyo gihe wowe ubukiri aktif. Urumva? Iyo ukiri aktif ukimuvinga. None se uriya mubwire kuvuga ngo aruhuke ubwo nari aktif. Ni roho ye. Ntabwo tuvuga kiriya kibiri cye bataba hariya kiriya cyo umuntu ashyitse yabumba n'ikindi akagitereka hariya.
cyangwa bagakora ntuzo cyo bita karikature karikature bakayishira hariya y'umuntu ariko karikature n'uvuga ngo no kubumba umuntu bakamutereka hariya cyangwa sculpture ariko naro karikature sculpture no kubaza ushobora kubaza mu giti ariko karikature no kuvuga ngo ukoze ishusho y'umuntu mu ibumba uteretse hariya noneho rero iyo idafite roho ntago ihumeka ntago itekereza ntago igenda ntago ivote n'ese uri cyangwa ukiri wakabimenyesa ya roho ni iruhuka ntago aruka cyakiri iri roho sigiruka ariko bavuga ngo roho igenda genda iyo roho igenda genda n'amavuga ko abazungu banenwe kure mu dafite ariko bajya bakora umuntu w'amasegonda macye agahita agenda n'ukuvuga ngo iyo bavuze ngo roho zibungabunga iyo ngiyo ntago yifite amahoro ni ya roho ishobora gupfa igihe ishobora kuva mu mubiri mu gihe kitari cyanyacyo ikaba yava mu mubiri ariko aguma aho afite ikaba itarabona umwanya wo kugenda sinzi aragafime yajyaga ndeba umukobwa wahuzaga abantu amafamili gatoya ubwo wahuzaga amafamili n'abantu babo babaga bapfuye ugasanga umuntu arahari mu rugo aracyahari ntabwo yahavuye noneho kugira ngo azahave nuko hari ikintu kigaragaza wendi nk'icyamwishe baramuroze cyangwa baramugambaniye akagira amahoro akaba yagenda noneho akajya kuruhuka ariko bitaraba akaba abantu bajya bakwitwa inshyi n'imizimu ntabwo mubizi ko mademo ajya ama esprit hano mu Rwanda sindabyumva ariko hano nabaga muri Congo abazerwa barakubitwaga ngo iki oya n'ejo narabyumvise hari ikiganiro nakoranye na Matovu kuri Sawa Sawa atubwira yuko umuzimu ushobora kujya ugaruka kawa wa undi umugwagasi wa muntu mutashyinguye mu rugo waguye iyo ngiyo ku gasozi ntimumushyingure ngo nimushyingure mu rugo mu bya bindi byo kera byo guterekera n'ibiki ntibakure ngo iyo mihango ya kera wa muzimu garagara arabahonda ariko biri buriya byatari aragaruka kabisa ngo kajya bazi n'ibyo guterekera iyo bavuze ngo umusaza aravuga ati hariya mu ngu ni mujye muhashira ubugari butoya mushire n'agacuba kugwagwa nzovu nabakunda gukora ibintu imihango y'umuhaye inzoga rukuna isuka hasi oya bwo ngiye icyo ngiye oya bira bintu by'abakurambere ngo byahoze bira bibaho mu bantu babyemera iyo tabikurikije bira mu rabona nk'aba ngaba bita ngo nabacuraguzi umuntu akaza inyuma y'inzu yawe akarara ari kuvuza imirinda ari kuvuga ibintu aho ngaho aye biyaguhamagaye ngo ukamwitaba uyitupfuro ya bitire ariko yaza ukajya kuri bano buriya no kwanga ngo ibintu kenshi na kenshi ngo arukunda ibintu nk'ubu ngo ushaka nka nzovu yo kamwe n'uburaya ugasanga ngo buriya ari imyuka ari umudayimoni w'ubusambanyi uwo umugenda ugasanga ukora ikintu bituruka mu miryango umudayimoni oya ntabwo ari mu miryango papa washobora kuba ari umuntu wibereye aho ngaho ufite famiye yari kubyaye wowe akabyara muri umuntu akabyara abandi sawa ariko wowe ukaba ufite dayimoni kugendaho aho muhuriye se wahamenye bari abakurambere ngo babaho buriya n'aba bapfumu ntimukabapinge ngo babaho ariko nanone ngo ngo hari ukuntu uwo munani mucuraguzi yazaga ukajya kuraguza ukajya ku mupfumu umupfumu akubwira ati fata umuti uyu n'uyu aho ngaho akunda kuza ari kubyinira nijoro mu masaha cyenda z'ijoro ngo ugende ngo ushyire aho ngaho ngo uyishyize aho ngaho ngo ntabwo agahavuye nuko rero ibyo byari agaciyemo hagati aho ngaho rero nyine insengero ni nk'ibyo ngibyo ariko uko biri kose tugomba kumenya imana nzovu nta kintu uzitwaza imbere y'imana hari ikintu utazi ubu ngubu ku bijyanye n'imana bimwe na bimwe ndabizi bimwe na bimwe cyangwa ariko munciye mu ijambo ikintu nashaka kubabaza kubona babizi njye nabibwiwe n'umugore wanjye mu masandirine ni umuntu usenga mwadeperi ngo tubwire ibyo yavuze reka kudusobanurira yaravuze ngo nkabura tujya gushyingura vava nese nibaza nti ese yarambwiye ati ukuntu mwe muri hariya mumusezeraho bataramushyiraho iriya beto ngo buriya twese ngo yaraturebaga nkibaza ukuntu umuntu arapfuye avuye mu mubiri yaturebaga gute kuko se nyaga biriya bibaho se koko wowe yagusobanuriye gute tubwire impamvu yakubwiye ko yaturebaga nubwo yaravuye mu mubiri roho ye iyo bataramushyiraho iriya beto cyangwa igitaka ngo abanye muri twebwe abamutabaye twese ngo abatureba sibyo ko atavuga ariko abatureba ntabwo si ukuvuga ngo ababareba cyangwa iki ni ibintu urumva iyo bavuze ngo imbaraga z'umwuka ni umuntu uri mu mwuka nyine wowe ntugire ngo wowe uri inzovu wowe inzovu ni wa wundi ukuri mu byo nakubwiye kuko namara kukuvamo igihe cyawe kizatakara aho ngaho tuze tugitabe tugikwite ibitaka uwo nzovu urashobora niba wari mu maraya ushobora kuzasubira sodomu ukajya wirirwa ukajyayo se kandi iyo ugaterayo akanawe akajyayo yahira yampaye hari none ngende akatugahura sodomu roho yawe ikagiterayo akari muzima yakakajyayo
ndahira akajya ku none tsijuru rikazamo gute ko bavuga ngo umuntu wapfuye ajya mu ijuru urumva uvuga ngo abari kuzerera n'uzi ijuru ajya mu ijuru ryari none yore kanga usone ku ijuru riza muri twihuti ijuru ntago rita yiboneka kokanya kuko nta muntu n'uyu numwe ari wagera mu ijuru bose baracyaruhutse abafite amahoro bararuhutse Uvango umunsi umwami Yesu azagarukira nibwo azabahamagaraje kubacira imanza n'ubwo ryari igiye n'ikigera ku imyaka amasaha nawe ntabwo azigiye baratubacye ngo mu 2000 ndibuka nigaga mu 2000 cyangwa urayinga muri 2000 ngo Yesu azaza byaravuzwe hanze hano ibyanditswe byera biravuga ngo Yesu azagaruka ako isimaze imyaka ingahe imyaka shoko aba scientifica bavuga ko ari miliyoni n'ima miliyoni ngenzi kwimaze imyaka 2000 mbere yaho ari bindi 2000 cyangwa bingahe abamenye ariko icyo giye Yesu amaze imyaka ingahe giye mu ijuru none si byanditswe imyaka ingahe 2024 ubwo Yesu amaze imyaka iyo ngiyo 2024 irarenga nge ndumva bibiri ubwo Yesu aheruka ku isi nese batangiye kubara giye batangiye kubara rimwe umunsi yavutse Yesu yavutse ivanjili no inkuru nziza itangiye gutangazwa nuvuga ngo umunsi wa mbere tumenye inkuru nziza uvuga ngo Nouveau Testament nibwo twatangiye kubara kuri rimwe mbere yaho yari mbere avant Jésus cyangwa se before Jesus Christ imyaka mbere y'iyo myaka hari iki ku bw'abantu b'abazoro ba Abraham bandi bariho mbere ba Venuste akoze ko Venuste ataba muri bibiliya mwana nawe ufite nge Venuste arahari umutagatifu wange wa kwa gatanu kuri 2024 na kabiri Pacifique nawe arahari mu gaturika Saint Pacifique akamwana oji ariko semu yakamwana ntawe ubaho Kuri signature bar arakuye ati ngukubise deje oya yaka rwose urumwe rwibutse numukobwa nkunda cyane uretse ko naramusamuraho eh ariko byo biri muri gahunda muri iryo jo ari kugura bukebwaho nawe rero umugurira agacupa urabyimo konti yafite eh nanze byarari ako nzovu nawe ipanaro yanze kumuvaho nize ngo ingofero eh ipanaro mva ngo naravuze ngo ingofero ipanaro nzovu nawe yayiguriye na mama queen ubwo none twese dufite urwibutse Naba ndanyagahe rero aba yabyihaye. Yewe ngiye mba nabiguze. Yamenze kandi ntugire ngo. Nyaganye ko nta mukobwa wayimugurira se. Oya oya we. Sinya nkunda ni ibintu by'abakobwa ngiye bapana. Umukobwa nubwo yangurira bombo ya senga. Amarira iki se? Tukora dukunda pasite kubera operation dukora. Ah karaka nta operation. Operation dukora ibitego bwo. Ah operation nta. Aho nyagaye. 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 Nyagaye ageze mu gihe cyo komera imvi na operation yarako. Ko dufite aho wa VIP ntango. Si mukobwa ngurira ipanaro nk'iyi nkayemera ko iriya ni yabajya ariko niyigezweho abastari igezweho uzi kugabanya kwerekana amatako nk'ayaka oya ngewe gusa impamvu nayikunze nuko nayigurira Yesu wamubwiye ko nakayaga kinjira ugahumeka ako rero urabona kenshi na kenshi bajya bavuga ngo bene ibyo bipanaro by'amadeshire ngo ni ibya satana barokore niko babyemeye ko bimeze ariko nanone kandi riba basigaye bazambara ahubwo kuturusha barokore bagaragaza amatako Abarukore rwose no sigaye bambara amadeshire ni ni umwambaro uhura n'Imana nuko ni bwawe Imana ni reba imyambaro uti gute rero ntabwo ntabwo umwambaro wahura n'Imana ahubwo umwambaro wakujyana mu nzira za Satani gute se yes gute nonese urugero nkubaze uhuye n'umukobwa wambaye ijipo ijipo igera hano ku maguru sibyo ntabwo unyura akigendera wahura n'undi wambaye inshaburi igeze nk'hano ntuhindukira ukamureba oya ushobora ureba oya biteye nibyo oya uhuye n'uwambaye ijipo igera ku maguru urahindukira ukareba ukareba uko yikwije none wagreba uwambaye ibigufi nawe ugahindukira ukareba ukareba ukuntu atikwije utekereza iki muri wowe uravuga ati yakoze amakosa voilà impamvu rero commenting aho ngaho niyo ngiye niyo myambaro aho bikuganisha uyu rero wayeta kurikira
Ayo kuki utanga urugero. Ngo kugukunda kwita yonzovu ngo ni. Ngo ngiye ngo nakurikira. Reka nkubwize ukuri. Wigeze mfatira mu ndayo. Uretse lawe nabandi. Haraba mbona rwose. Ngiye ubavuga. Haraba mbona bajya bashaka kugongana hano mu muhanda. Mu mujyi wa Kigali. Wabona umukobwa yitambuke kuri moto ikibero cyose kiri hanze outside. Kabona umushoferi rwose ashatse no gutavura. Ari kuri umukobwa uri kuri. Yaka ari ukuntu twa turi kugana mbere yo tujya kuri kamera gutera story uvuga kuti abirabura ubundi defo yabirabura muri rusange. Ngo ntago bajye basobanukirwa ngo mwirabura ushobora kumutunga imbunda akakubura ngo ndasa ngo ariko umuntu uhita umuzungu uko azi ikintu yakoze imbunda ngo nashobora gutinyuka oya umuzungu imbunda arayizi azi nano natwe tura abenshi barayizi nk'umuntu wabaye w'umudemobe nk'umuntu wigeze ayitunga wayikoresheje azi byazo bibuka noneho n'ubusharire bwawe ndabuzi mfite example kwa kaguru narashwe umuzungu rero kubera ko abayizi ushora kwimutunga gutipu akavuga ikinyarwanda kandi nacyo yigeze ko arayizi azikivamo akagarama kamanika amaguru mu kirere utwenzorite wakoze ngo ari umuzungu wayitunze avuga yewe ari umuzungu ari igituku nigeze kumutunga imbunda nambwe ati tell me frank kumanyoko ngo mbabarire ntabwo ndongera ngo ari hariya mu biro umuzungu aragarama mu biro avuga iki ikinyarwanda ngo amafaranga ari hariya mu biro ngo nayo Kavugaste murase bigenzuta. Nambura ni mujyana mu biro baramfata. Nita nsoke igipangu ndigendera. Yari n'umupadira hari n'umuta. Ko namusa. Yaraguye ngo babarira amafaranga ari. Babarira amafaranga ya kamari. Kandi mu mwanzuzwe ni yavugaga ikinyarwanda. Na kinyarwanda yaraza ariko yarakivuze kubera imbunda rero. Imbara mu pa. Na ukasa wibye. Na nkongoro. Nabagira mu rusengero. Namusanze nk'ano mu rusengero. Mu gipangu rusasu nako. Eh ariko ako kantu kari mu tuntu tudukoryo wakoze. Oya ngewe rwose ndakubwiye ngo umuzungu kwabazungura nago shora kwizana imikino ariko umuntu utayizi shora kubira ngo ndasasa nganyagenye akubwa ngo ndasasa umve ubundi barakubwira ngo kangurundi rugero kangwa kanyagiro hari hantu twabaga ahantu bita igasake icyo gihe nabaga mu batariyani bita Sekantine mbatariani yaba kongomani. Ubu ni batari ya 55. Sekantine mbatariani 5e brigade integre brigade ya gatanu. Hari akantu twatumye kujya kuvoma. Kagiye kuvoma kashyira ijerekani ku mugezi. Nyine abaturage nabo baje kuvoma bakajya bagasunika gafite imbunda kugasugura ngo nakana. Umumama umwe aravuga ati ngo ariko buriya nka karakana kazi kurasa koko. Umwe narakabwira ngo mama ngo va mu bandi uhagare hariya nkwereke. Mama arahagarara ngo ngaho ndasasa umwana yahise agatumura dusanga umugore agaramye mu mugezi umwana twari akazi hano tukajyana mu rugo mama bajya gushyingura nk'ubwo bigenda gute kandi gafite imyaka 12 karamutumuye rwose karamwe ati wenda uravuze ngo nzikura sahagarara hari uve mu bandi nkwere kandi karamutumura rwose dusanga umugore agaramye ibyo bintu nzovu yana bikora nawe Njye ntabyo nako njye mfite ubwenge wowe. Uri so umwana nta bwenge yarafite. Ko yamenye gukora. Oya uzimambo. Ndavuga uwo mugore wagiye kubaza. Umuntu ufite imbunda ubundi gihe cyose nakubwira ngo icara hasi. Vuba. Eh bantu zahica. Abareke no kwicara no kuwaryama ahubwo unigara. Uryame utitira. Merutse kubona ka video niba ari muri Congo niba ari hehe. Umuntu arwana n'umusekirite ufite imbunda. Akamukubita ingumi umusekirite yamaze hafi minota 10. Yanga kumurasa ni muri Kongo uko biri kose ne kuko yo amategeko y'imbunda ariko ubujya amahera arengereye none ashaka kumwaka imbunda eh aho ngaho biba byabaye ibindi bintu nahita ngutumura nta nubwo njye ukimvisha karaso nyimona karaso gusa mpita ngutumura nka kuvuga ariko ku mategeko y'umuntu nawe ufite imbunda buriya kugira ngo azare kuri sasu biragoye cyane itegeko barakugira ngo iyo utunze umuntu imbunda uba wamurashe barabivuga iyo umutunze imbunda gusa uba wamurashe ariko njyewe nago abarizo muri Amerika se ahantu yakashaka kujya ko kenshi bakubwira ibintu bakubwira njyewe serious kubera ko bari yabo babaziko nabo bafite izindi njyewe ndavuga isaha imbunda bayikozeho njyewe mfite karakini cove yanjye ubu njye nyita kamaramaka kamara ngo nirirwe mburana nawe ndagutumura nkamburana na mate urayifite ako aho ni muri ko mfite karakini cove urayifite ariyo hose nago wansuzugura mfite umuturika njyewe nago uturisa serious Nuzi muri Amerika ko biba bikaze ko buri muntu abayitunze kandi ukabugiye kujyayo. Aho ngaho nicyo kibazo rero. Kuko ebantu uzasanga abapolisi. Ako ngo ikintu cy'ambere ukimara kugera muri Amerika gutya. Ni imbunda uzayituha. Ebantu vuba cyane. Ariko hariya ntago upfa guhita uyiha.
hari ibintu ngo bisaba ukubyemerewe kwandikira ikira kubyemerewe ntabwo ari buri wese uyemerewe ngo uragende uhitugure n'utwari n'abazitunga bw'inyine bitemewe na ubuse bamaze kubaza ibiciro ngo umenye ikintu zihagaze ntabwo ndamenye ibiciro ariko ningereye bazansobanuza ngasanga abavandimwe waje gusubira se kuri gahunda yo kugenda ngiye dosiye zacu za UN ntabwo zijya zisasa dosiye yange izahoraho keretse ndamutse mpfuye ariko isaha n'isa uzajya wumva bamamagaye ngiye medical check ariko nganzova agiye muri medical check noneho basanga nta ndwara ngira umugese nta ndwara nzova wahumeka gatatu umugese wazanye ibintu byose byarafashwe n'ingeze samura umwuka ariko nabajya badukoresha wakwemo hejuru zamura umwuka yekura umwuka bagahita bareba uburyo uhumeka ibavuza wigiha byose twanyweye basanga byarabaye capacapa waba byarabaye deshire nkanyagaye n'inkubitabize biba byamaze kwifunga narimo zitabigenda nari nkwere ko basanze turi medical check nanasoje mu bambere defo nagize gusa twasubiye mu gipangu hano twari ducumbikiye njya kugura itabi ngarutse indwara n'umusekirite bahita banjyana indera karayizi dosiye kwa magutyo nari nasoje ndi no mu bambere twari abantu nka 80 abo twari turi kumwe batangiye kugaruka nk'aba diaspora ariko ubu ngubu nzovu nk'amaraso yawe ubu ngubu abasa gute kubera inzoga amaraso yanjye se amaraso aba atukura igihe cyose tukura gute ibyo wanywa byose amaraso aba ari umutuku aya bari yazamakaye wowe ufite globule rouge na globule blanc afite umutukonye mu karasi ruje Globile suramubaza Globile ngo amenye icyari cyako nawe rero wakuntu ugeza nkana kabisa Globile se bundi wazimusobanuye ubundi amaraso y'umuntu aba agizwe n'ibice bibiri Globile blanc n'amaraso aba afite utuyemangingo tw'umweru urumva ibiyagize ako gace hari n'utundi tuyemangingo tw'umutuku umuntu wagomba buri wese agomba kuba dufite utwo tuntu tubiri globule rouge na globule blanc blanc wavuze ngo ufite itukutuku rero gusa niba uri inyoni niba uri iki blanc rero kenshi na kenshi iba igizwe cyane cyane na immune immune waryo bamwita abasirikare abasi bagira immunite nyine y'umuntu cyane cyane nk'uko bafite ubwandu bw'agakoko gatera sida babyita CD4 kane abona abanyerondo barinda umuntu CD cyane CD ira yama DVD CD apana oya bona nganzo vuba afite DVD 4 DVD 3 turangi MP3 4 MP3 ako mjya bona ko nzova afite igipfupfu cyara ariko cyarahombye nzova yaza kugira amafaranga cyari gufatana hano hose ubundi ipfuri bari kufatanya none ndo ndo kabarebe barebe ipfupfu impfuzi ya karere ariko rero bajya bavuga ngo umuntu ukigira ngo afite amafaranga nazo buri rero afite amafaranga hari abantu baba bafite tekinike zo kwigira abakene mu rwego rwo kugira ngo bahore bafatwa gutyo bajye bafashwa cyane nzovu uri umukene umukene sindi umukene kandi sindi n'umukire uri akazuyazi ndi akazuyazi uwo mu cyiciro cya kangahe cy'ubudehe cy'ubudehe nta mituweli njya ngira ntabwo nzi icyiciro ndimo usuru umenye gihe wa mu class ahe na se yakamwana wari mu gihe cyaka ni munza ariko kase yakase ari mu muturage yaka ni umutura rwanda ariko ntabwo ari urebye ntabwo ntabwo ari umunyarwanda nyawe ni umutura rwanda umutura rwanda kandi ari muri transit isa ni isaha ari mu rugendo ari mu rugendo transit ni mu rugendo kwa kawa transit ni mu rugendo na hantu ari mu nzira none se ko nzi ko kwa kabuga iyo nyuze ku cyapa cyaho handitse ngo transit ni nyinshi none se n'ahantu twanyuze igisenyi n'ahantu twanyuze igisenyi hari ahantu impunzi zigera bita nkamira hari niho zigera bwa mbere iriya bayita centre transit nkamira tugana ni ukuvuga uvari aba kudiprowinga mu zindi ahandi hantu bakugana ni ukuvuga ngo transit yakari muri transit hano isaha n'isaha wabona yuri indege n'ahantu uburi standi bayi wari hano adahari indege yagiye izaka hariya bamuhamagara agahita akomereza kunsezera ni umuntu uri mu rugendo runaka nzovu dusobanura nk'umunyarwanda impamvu udafite mitiweli kandi ubisobanure neza umenye ko abanyarwanda bari kukureba
abanyagihugu bari kureba harimo n'abayobozi umustare nkawe ko zimambu se tudatunga imyaka abana bawe nako mfite mikorere hari igihe cyageze bavuga ngo bagiye guhindura ibyiciro by'ubudehe uziko mbere bavugaga icyiciro cya mbere cya kabiri icya gatatu icya kane ariko bagiye kubihindura bakoresha abakunzi banzovu mu mugure oye nakwa ngomi imyaka maze mwiki gihugu reka maze bigusobanura no nyuma bagiye guhindura ibyiciro by'ubudehe baravuga ngo hari a b c ari abakene abatindi abatindi oya ibyo nako byize ibyo nako byavuyeho No, igiye bari bagiye abakene kugira nabahanyo oya dukomeze iki nzovu wowe ufite mitwero ubo mu kiciro cy'akangara gatatu nzovu ni gute oya habiri serie mana nzovu urumva bidateye ikibazo gikikaza ahubwo si nkubwe ni kandi agenda kuri moto buri munsi agenda kuri moto yagiyeho wenyine ntabwo yenda kuri moto se nako kugira muri moto ni no suko zimanuka wakwifuza gute oya nzovu uzikuntu biba bihenze wowe mitwero rwose mvuye nguye naye akaga buri arayifite nubwo ari munsi uyu nguye abayifite bayemerewe ni mari yewe upfa kuba uri munsi mitwero ubifite ubucaka najya mu mwami gize ni kibazo nagenda bakita ba transfer stage cash ariko ntago muvuze ngo ndangize mbabwe ko nase ntibagize bahindura ibyicu undi twavugaga rimwe kabiri gatatu nyuma bajya ABCD bakaba none bagezeho inyuguti zirashyira oya bageze bahera ntibahereye ku nyuguti ibanza bahereye hejuru kuko mbere bakiri kuri rimwe kabiri gatatu babonye ko hari abaturage bashyira mu byiciro bitari byo none bageze ku by'inyuguti kubera iki nyine bamaze kubigira inyuguti kuki nta nyuguti bafashe twebwe twagiye wowe nande wowe n'umugore wanjye n'abana nohereje umugore aragenda tureba ku byiciro bavuga ngo dusubiraho twabaga mbere igikondo kuko icyo gihe twabaga he imasoro tugeze igikondo turibura umugore wanjye kuko tutabana ntabwo tubana none nanjye nsubiye igikondo barambwira ngo nta cyiciro dufite nibyo ngibyo tutashatse kuri iyo udafite icyiciro ushaka igiciciro bakakiguha barakiguha nayo kugishaka ariko indangamuntu yanjye aratakaye muri ke nshaka indi icunza byo ngende umunyarwanda n'ukabwo sindi umunyarwanda uri umunyarwanda ntabwo tuvuze ko utari umunyarwanda ahabwo kuki ahubwo uri umunyarwanda utitabira gahunda za leta kandi mitiweri buriya ni ingenzi mujye gutuma bamfunga bagufungira iki se ntabwo turi gukangura kugira ngo uyishake uyibone n'abandi bameze nkawe ubu wasanga bataragukingiye covid kandi arayimukingiye ahubwo ya gatatu yos ngewe ndakubwira eba ngewe ibintu bya mituweri nanabitinye hari umuntu twarwaje umuntu nijoro saa cyenda z'ijoro umuntu yagiye araremba abapararize niba ari isukari ngo yari imushize mu mubiri twamujyanye mu bitaro bya purive serumu ibihumbi makumyabiri serumu ya kabiri ibihumbi veni mirongo ine mu masegonda ibihumbi mirongo itatu igitanda ubwo turi n'imbere konsiritasiyo ngo iki ngo yemwe ugomba gushaka mituweri ahubwo reka mbonereho gushishikariza reka ibyo ngibyo kandi nawe n'umunyamahanga bya covid tubyabwo haje indi ndwara ikomeye y'ubushita njye nabyumviye ngaho rero ibibazo bugufashe oya byamfata gute se ku kibazo bitafata ahubwo mbwira abantu mbere yuko wavuye ahantu nugera iwawe ubanza ukabera amazi kuko ngo iyo ndwara yaturutse ahantu bita iwoboyeka muri congo ituruka ngo nimba ari mu nguge iwacu mu nguge kuko ukuntu ifatwa ngo ufata urarwara ngo ukazana ibiheri ibimenyetso byayo yitwa ngo iki subundi oya yihorere iragufata ukazana ibiheri umubiri wose hakazamo ibintu bimeze birimo amazi ugahinda umuriro mwinshi cyane noneho ntabwo uhita upfa iyo ugiye kwa muganga bagushyira mu kato bakagukurikirana bakaba bakuvuza uzajyayo gute udafite mituweri se bizagenda gute nzatanga amafaranga ayiwe ariko se mituweri nzayishaka uwo yavugaga ugiye kuyishaka yenda vano ejo nzajyayo vuga ati ejo ndajya kukagari ujya kukagari bagatabira ariko ubwira umuryango wawe urayifite sikandari we shefu w'urugo barayifite we shefu w'urugo ni umugore shefu de famiye aba shefu de famiye si utari shefu nyine shefu arega mujye mumenya n'icyo bisobanuye kukwita shefu de famiye kandi ni inshingano umukire kuki uvuga ko atari shefu oya ni shefu de famiye utaba
chef de famille n'umuyobozi w'umuryango ugomba kuba none kamenye niba abana bavuye kamenye kibazo abana bafite utuvuge ukoze urugendo ikibazo cy'umugore ukafite umugore n'abana chef de famille ubundi abamwe kanwa chef w'ukatabayo eh iwangira hazo asike ndamuzi ntubayo ejo se kona amagaye mama Sandrine yavuga ko bayo ejo kona giye mbashyira mu muceri ubakoma mu shayi ibintu byose uragenda ntubayo ushora kubikora ibyo turanabigushimira namuna mu wanjye ejo yaraje potingi cyo kusaza w'umugore wanjye ejo yaraje Ntabwo ikugira chef de famille. Eh, ntabwo ikugira chef de famille utaba mu rugo. Nambe nange umwana wawe aramutse arwaye ninjoro. Nambe nange wende nka saa 9 z'ijoro cyangwa saa 8 z'ijoro waraye kwa mama Kuni cyangwa waraye kwa mama Shafi. Mama Kuni wese. Icyo kibazo cyakemurwa nandi utaba. Waranyiza ukita chef de famille. Eh, afite mama Shafi mu gakekeko. Imasura afite mama Kuni. Waranyiza ukavuga ngo uri chef de famille. Chef de famille ni umuntu uba mu rugo kontrola famille. Ntuwaba. Uri chef de famille pourquoi kubera iki? Ahubwo ndi chef wa famille w'abantu batatu. Mama Sandrine, mama Queen, mama Shafi. Ahubwo ndakomeye nko turi abantu batatu. Ko turi imiryango itatu. Imiryango itatu. Eh, ariko uvuga nararakaza. Urakomeye byo. Imiryango itatu. Urakontrola hose byo. Ibihari. Nko turi ibihugu bitatu. Ntabwo uri chef wa famille. Utari mu gashekero, uri masoro, utari masoro, uri Kanombe, utari Kanombe. Je suis un peu plus de famille. Uyandikwa wowe muryango kuri wanjye yandikaho yaraguha adopse na ni grand frère nanje na petit frère turabantu batatu ariko chef de famille ni ndu mukuru wanjye kuko abandi ntabahari turumvikana papa na uhari mama ni wari wanditseho mama vaho grand frère avyaho ubwo wowe nawe uri umwana justement kuko bakurikiza liste ya famille uri kuri tete hejuru niwe chef de famille abakurikiraho nabo bakagenda bakurikiye turumvikana ubu nanjye ni chef de famille yanjye y'umuryango wanjye myself ko petit frère ni umunyarwanda mushiki wanjye ni umunyarwanda njyewe am congolese and then am refugee njyewe ndi chef de famille ya yakamwana gusa rero nawe yutubwiye gutyo buducanga ngo petit frère ni umunyarwanda mushiki wanjye ni umunyarwanda njyewe ndi umukongomane kandi ukaba chef ni byangombwa bigaragaza ni ukuvuga ngo tuva muri Congo bo bafashe ibyangombwa by'u Rwanda baba abanyarwanda base bafashe ubwenegihugu njyewe njya mu nkambi nkomeza kuba refi until now ntago nari nzi ko nzajya no muri Amerika njye numva ko ngomba kuba impunzi paske njyewe uzasubira ni wanyu famiye nshora no kuri taninga gasubira mu rugo urumva rero kandi sesane ushaka gusubirayo ese ndangamuntu yawe wayifatiye inzovu mu mujyi wa Kigali njye niyavukiye ku Muhima Oya, umujyo uko mwabaye kumuhima muri bya 60. Nini urumva? Mbageze papa na bavuka Nyanza ako twavukiye mu mujyo wa Kigali abana twebwe. Abana mwebwe. Ariko none se umwana 50. None se oya ndu umwana nyine. Ngo ni umwana. Ndu umwana imbere y'ababyeyi. Imbere y'ababyeyi ndu umwana. Imbere y'ababyeyi. Ndi siyekre umwana. None ho. Urabona genocide imaze kurangira buri wese yafataga indangamuntu ahwari nge nayifatiye igikondo mu murenge wa Kigarama eh haramwibuka ibaranabaga kwabajiste kwabajiste niho nayifatiye eh ndo ngo umuntu agusabye igitekerezo akavuga ati akari agace kitwa Sodoma tugahindurira izina umva ka kwitwa gute ndumva byagiyageje kubaske hitwa marembo oya Sodoma ntibazayihindura nuwahise Sodoma yari yarebye ejo babagiye indaya ndi kureba ejo baba indaya yabaze ingenzi yayo hari indaya yitwa maneke urayise maneke ushaka kukwata indaya mugenzi we yaraje ifata sagicu urabona kano kukuma ka sagicu iramubaga isura ibere iraribaga yari iriciye ibaga hano mu rubavu amara uri kuyareba amara ari gushaka gusohoka na n'umukobwa ari ku bitaro nahise ni oya ntabwo ari uwo nguwo uwo bamujyanye ejo bundi wamubaze ntibamufunze nabo sinzi ahantu yasimbutse arakomereka bose bari kwa muganga yaramubaze birisere mukajyayo
ariko ziko muri ngari hebye kabisa bahebye se ngenda cyane wanyere sindasibira wowe metre ndovura bane hantu wanjanye muri bara badayimoni yakanyosge ameze kawe ari ntiriwe ariko ze muwakundira iki yaka yakaba arasga akunda hariya bo bacuruza kumugaragara ko na president umukobwa bafite ikarito kumwe ari kuva ngo bakiriya muri he ni karibu urumva hariya y'umunzovu uzikonzovu yo murebye ubona ari umuntu w'umukapo witonze umurebye utamuzi utaraganira wabona ari umuntu utabwira nibyo bintu ariko iyo ageze yo bamufata gute babari dutera story iyo ageze yo baraza aba ari Abdumulas usibye ko bamwise nzovu nyine mu mafilme ni akundikira bamwitaga pepe kale yahwanyuzi adi agafaranga arakarikura sinje amafaranga abakuri abasaza abantu baramuguriraga ngenzi icyo gihe ubu ngubu ntago mbizi neza baramuguriraga bakamuhonga bakamugurira icyumba bakamugurira inzoga bakakira kitu akabayo gatatu ngabatera amashamba ni kingi kabisa uba bihakanye arabizi ni kingi kabisa ndakora nanye nsigaye mfite akana nkunda bita bora aho ni hupfi bose neza cyane aho ni hupfi bora zaguhitana yo ni rwo rwaya bora mu ngufi ya gutye wirabura apu ah urapfuye karabaye amajura ya kandi ari wowe mujyanyeyo si wowe ari kumugira inama ariko nge sinkijyayo yakanone inama namujyanye ariko yakasiga handi yakwamye yakano ngomba kukuyobora none se murasaba iki tuvuge wenda tubeseriye mwasaba iki leta hari ahantu nyeto se wayisaba iki ko akerera gaci kwebwe hari ahantu hazwi habana ari big kondo y'abapolisi ko bari ahantu barahantu urumva rero nkanjye wageze ejo bundi ntacyo nahahindura n'uyu nguyu wamaze igihe wamaze imyaka n'imyaniko ni ngewe yakamwe n'urajya guhindura izina Sodom nahantu ntacintu bakora ni kuri ya nyina urabona Sodom impamvu arega utapfa kwihindura ni karitsiye itubanye na majeri z'abantu bashasha bakagenda akaza abandi abantu batwara amakamyo bose niho baba ari Sodoma na hantu ufasha umuhanda wa kabiri abaye batwara amakamyo urabona abatanzania iri munsi ya Sodoma iyo baje bagapakinga hariya mu gihe bategereje iriya mwanya wo kugira ngo bapakurure cyangwa se bachecking barebe abaye ibyangombwa byo gukomeza aba baparitse amakamyo yabo hariya uzi kunywa kandi aho baruhukira amaloji benshi ari ruguru yawo ngo bajya kure yawo kandi bafite ikartira aho ngaho so bajya aho ngaho hafi ako bafata ko kunywa abakobwa nabo bakaza babasanga uriya ntibigutangaze kumva ngo umuntu aturuka mu gatsa atakaza gutegera Sodoma hariya akava Nyamirambo akaza gutegera Sodoma kugira ngo abone abakiriya babo nabo abashoferi n'abatanzi b'amakamyo namwe mujyayo natwe wowe ko wivanye mu nzi ntago njya njyayo uzaperereza yanyagara uramubeshye yewe ndahanyura nese twanye ntitwanye tugiye ariko nzovu wowe na makashi babateye amabuye mujyanye nze gute babateye ibyuma nawe babateye ibyuma ariko ya nzovu wena ntago ujya wicara hasi rimwe na rimwe ubwira imana ati kubera iki nisanze hariya ahantu cyangwa kuki nisanga hariya ahantu ese ibyo nabibwira imana se kuki nisanze hariya hari utubari njyagiye mpajya ngiye kunywa agacupa nkahite nigiye nta yindi gahunda ngiye nta yindi gahunda njyayo ngiye ukanywera ahandi nzovu hari bafite abagore bangahe benshi bahehe umwe wanyuriraga witwa niba ari Alice Alice suwa wakomariye amafaranga yo muri metere nzu uzi ko nasigaye asenga ashatse umugabo sishatse umugabo wahe ariko reka imyaka ni nk'izihe nama wagira nzovu tubisiriya ngewe nubwo nanjye byananiye ariko nzovu nk'umuntu ufite abana bane n'umuntu ufite urugo ibintu wagahe guhindura mwana bagakwiye guhindura ukarera abana mwana ubwo kuri nshinga umugore wanjye tugiye gusubana yaka ubutangenza buri munsi buriya nge nzagutumira ari umunsi utabitubwiye nzagutuma nkubwire twasohoye n'umugore kandi ntabwo ari kera ufite gahunda ndayifite nuko serious n'ejo twari turi bitarenze mu kwa kangahe tubishyire nko mu kwa kabiri inkovu mu kwa kabiri twijeje ibitangaza n'abakunzi baba hano kuri excelage ko mu kwa kabiri uzaba uri kumwe na mama Sandrine mama Sandrine ntabwo azagushobora wa deperi ashobora guhinduka nawe ahubwo uzakora ubukwe na mama Queen bigira inzira mama Queen yanyirije azaguhonda kujya guhondagura nyine gushyire ku murongo genda nonse yaka wena tuvuga ibyo ngibyo nzovu wowe ni izina mama wagira yaka nko muri umuna wawe umuntu ukabyo wanigishije wamujyanye Sodoma mwese mugira inama z'ubuzima inama z'ubuzima yaka nawe nagerageze acike Sodoma
Sodoma ntabwo ari ahantu heza. Ejo yagiye yabonye iyo nda bakebye. Nimba barakebye iyo nda ejo niyaka. Sodoma si ahantu heza cyane. Kuko ubushize yaka yagiyeyo inda imutwara ishati, agize amarwa indi mu mama bita Jane, ukunde yakakubi neza. Ahita kuko Jane amaze igihe kinini Sodoma niwe wamugaruje iyo shati. Ninde abitaga kuru nange yigize kunyamura amafaranga yanjye nko muri za 2 na kangahe abandi barange baramwambura barayama yakacika Sodoma nubwo nge wakujyanye wisubirayo nange sinzonya gusubirayo cyangwa nitwa tujye kwa rutubaye tugende koya Sodoma se nabana bajye kwanywera icupa araba uyo nkwire yahanda ariko ari niwe wabimacupa wonyine iyo ucha kugenda kwanywera gacupa ariko ugira ngo nkwire Sodoma nankwira mu gashyekero wengewe nukufa ngo Sodoma. Oya, nje mfite kibazo kimwe yaka. Akugiriye inama. Uduhaye akantu kaka experience warayi wonye k'umuntu wakebaga uyu mbi. N'urwembe. Nzovu tubwiza ukuri imyaka yose umaze yari ahantu. Ibintu bidasanzwe. Nimba yaka ijoro rimwe ryonyine yabonye umuntu wakataguye isura namara akajya hanze. Kubera ibintu byabera. Wowe tubwire wowe ibintu umaze kubabona n'ibintu. Nibyishye cyane. Rimwe aho hari akabari bitaga muri ajasi hari Sodoma umusore yaraje nta nubwo twari tumumenyeraho Sodoma agenda yinywera Primus abonye inda iratambutse arayibwira ati ngwino nkugurire arayigurira buriya indaya imbere y'imazi igihe urukundo ya nda bari baguriye icyo kunywa yabonye indi ndaya yaramubwira ati waje ugasoma ku nzoka indabura zikunda zirakundana zirakundana kandi indabura ziba zigira ngo wowe mugabo ufite amafazi ziba zigira ngo zigotomere cyane yanda yarice batanya kuvumba wa mutipe baragotomeye yanda ya mbere wa mutipe yamagaye bwa mbere ibice yirigendeye wa musasigarana na yanda ya kabiri musa yabaje yanda ya kabiri se wa mugore waguhamagaye agiye amwita ngiye sinza wagiye simbise mutipe yumva ko barimo we ya wa mutipe yumvaga yuko bitewe na za nzoga yagure wa mugore wa mbere baza guhita bagenda bakaryamana yumva umugore yigende yajyana muri mu iduka arabacuza amamatora abaguza icyuma yaraje arakimujomba amara abavuyemo ufashwe n'ibikimbo ufashwe n'ibiki mu kanya ko ari muzima ni imyuka bibi no abamuteye icyuma amara abavuyemo haza umuntu wize ibintu byakora ruje abamushyemo umukandara gutya kugira ngo buri amara hari ninjoro bakase wa mutipe se wa mutipe bwa kase yanda ya kabiri hago yaka ndashaka uze hano twereke tumwe mutuntu uzi kuko nyagahene nawe yize karate atwereke utuntu tumwe na tumwe muziranyeho ngwino fashya yaka wowe nta kintu yigeze nta kintu ariko ntabwo dusobanuye neza ibyo bintu ndashaka nta hantu habi okay nta hantu habi urugomo nta hantu bakatana ahubwo basigaye ari heza ubundi kera mwereke mubaze harya wize iki ye nize Shotokani nigana wa Dorio wa Dorio yaka muri Shotokani ari kintu wabazanyaga ne twumve niba ukiziho Shotokani se yewe ntunagenaga mbona kuba karate kabi wacu muri karate ntago negeze mbyiga mubaze nibyo wize nk'akantu yabaze okay aka demonstrate wahagarara nk'ari ukatwerekana nk'akantu gato ndaza nkubwira akantu gatoya ugakore ntabwo nabishobora ngenda ndaza kugenda ngukosora ndi kureba gusa urabona ukuntu bahagarara hano urabona ko hano ndi muri kibadashi wegura umugongo wegura umugongo gutya noneho iyo ugiye gukora tsuki uhita tsukibaza hano imbere aha gutya ku buryo ukubita ukumva n'umwe oya ukumva rimwe wishinganyaga utarakoze amaturu ushobora ito ariko uzi ko wowe yakora wemye yakagahinda ariko njye urabona ko equilibre z'akaguru na ko oya ntawe noneho hari ukuntu uhagarara gutya iyi ngiyi ni zenkutsu dachi akaguru k'ibumoso kajya imbere kano urabona ariko gafuka ukagahina nyine akinyumuka karambura
Non, non, c'est ça, alors qu'on funga kamai, hein? Il n'y a kamai, mais c'est garde à Kugirango. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Eh karakana gato yari ku kaba uyajanye ikiguma cyawe muri oya aranankunda yanyorereje nibiceri natse yarankundaga njye akoraga amasuku gukabariki umutapashukuru umva yari umwana wa bose ariko amenyera nyine nka mutinye ni umwana wa bose namukubise buye ryano mu rubavu umwana runa maguru cyaragonga ngo ah uganisha umuntu ariko se na muntu w'umugabo urwanisha amawindo ya n'ubwo nusukirwa nawe Je ne sais pas si vous avez une technique. Bikaba ngombwa ko widebura. Njye ikintu nakuraho nyagahene nuko yazamfisha akangisha igifaransa. Igifaransa ndagikunda cyane. Igihe turi kumwe akakivuga cyane igifaransa, icyongereza. Ariko nabwo ibintu bya mbere basic. Ibintu bya mbere umuntu agomba kumenya cyane cyane nka nzovu. Okay. Ahuye n'umuntu aramusahuye n'umuntu. Nzovu, reka tuvuge ko uhuye n'umufaransa. Arakubwiye ngo bonjour. Ushobora kwideburiya. Bonjour. Je suis un bonjour. Je suis un bonjour. Usanzemo no mu Faransa ucuruzamo na Kinyarwanda ze eh wa mubira gute ushaka Norris reka mubwire inzoga bita bute no urabanza enda buri cyambere yo winjiye ahantu ubanza gusuhuza gusuhuza nyine okay suhuza nagaye n'umutsanze twagiye Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.
Inzoga ça c'est buté. J'ai besoin d'une bouteille de nord ici, je suis très soif pour le moment. Je suis très soif pour le moment. Une bière, s'il vous plaît. Une bière, s'il vous plaît. Excusez-moi, est-ce que vous pouvez me renseigner où se trouve Nyarutarama, le quartier de Nyarutarama? Excuse me, my brother, can you direct me to Nyarutarama right now? I'm going to go to the morgue. Umugore w'umuzungu ufite umusemuzi mudama gute ku mudama nkajyana yakamwa sivyo ko yakamwa ahita mu ariko kanu ko kudama bagakudama gute n'iyo muntu gakore cyane n'uno kudama bose n'abantu bajya kudama abantu muri people hantu haba abazungu gusa bigurisha muri people bajyanye n'abasemuzi muri people ni sivyo kujyanye na yakamwa na mugutwana Je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison. Tu as dit que tu as fait business. Oui, restaurant Bismillah. Tu as vu que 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 tu as vu que
Tu peux ressembler à un escroc, comment tu vas toi? J'ai la ville, il faut laisser les mini fire. Iyo ni cyano kwa mane ibumba ndi burya nubundi. Nje ndya kubera umunwa wanje uri kumva neza ahubwo abapasteri ni bahindura umuvuno. Bagende basenge bakore se. Bakore bigire kubera ko birabintu ba leta yakoze byo gufunga. Turutse hari haruguru uvuga nzova ravuga ngo iriyangegera iraje. Urabivuga wiki? Ingegera ni wowe. Ingegera ni wowe. Nje nako ndi sase ubwanwa bw'umwe. Aho wa papa wenohe. Akuva papa wanje wa papa wanje. Wabyara umuhungu ungana nkandi fite imyaka 40 udashinga menye ko umuhungu nawe udashinga umugabo rero nabujyana muri batisimu cyangwa umbyara muri batisimu twakire ntago wambyara ntarwo wakigera umbyara urumva arewe reka mwari mwice bumeze nkina ubundi mwabuze fupinga banza bampero mwankomeze n'uyu mugabo yebo uyu mugabo uyu wamwitendeka ku kaguru urumva ukamwicaraho uramubona Vundi wangu izanga. Yefu pina mwisa kajungu. Uziku mga wadja kana ukuwa mwe. Kutu wajira kwa mwana mwana wakabiri pina. Ari kili kutu ukuri wana wewe. Kutu menyera. Kutu jangura nje. Kutu kutu menyera tondezi. Ari chonge saka chonga kachonga kajenda kamono kachonga. Ah, izi wazi itadiripu wa msaza. Hako si msaza aja mwini terapi. Dori vihiriyano. Izi wazi itadiripu. Bazi itadiripu. Kari ya nguwa shikara ni bari wichi. Ngi komo kamo nguje. Nubu shita bw'intuza bw'inyende wabo bw'inyende bw'inyende nyine ubwanwa bw'ubuhuhe n'ese ubanje gukara igihe wagira ubwanwa ubwanwa ariko ubwanwa n'ubuki n'ubuki utwa tuvize emberbe samustashe aravuze nkuri inkungu emberbe samustashe inkunguzi inkunguzi ni wowe nibyo uvuze nta bihari ese dorabasimu dorabasimu baraguteye mani shobora byose isano riraguye mani bunagwe nabibonye ine nagwe nabibonye uyu mugabo uzi ko ari inkunguza ahubwo ari we umusaza arasarakaga ku ijambo wa mugabo ibi ndabifite we biri hehe ibitsikije oya ntabwo ari inzovu yesu wowe reka nkubwire Nzovu abayeri none se wowe kuko uhita mugabo uvuga ngiye kuguha ka kantu basigaho kumukara basigiza mu kiganiro usa neza toka kure urandebera ko kandi ugasije kuri ibyo bitsikino byawe kwanza ukwiye mu iyi nkwetu ntabwo wayigurira none se ni yawe iyi nkwetu ntabwo nabwo wayigurira iyi ntabwo ari yawe iri kote nabe ni wabyigurira igura metri irahenze ahubwo wa mugabo zanira tujye kuzana urwembe hariya twogoshe ku bwanwa duteriho hano ni ngombwa se ntabwo ari ngombwa Ibyo se babyita iki? Wowe uteranyije abantu. Ukuvuze yari kunsika ngo naricongesheje ngo kutamenya todese. Wowe se ibyo ni ibiki? Nge ntango hingira. Ubusanzwe niko navuga. Oya, wibesha. Wowe uzakubanya ko. Dore barakugoshe ngo. None wagiye gucongo gacongo gacongo. Uri kuvuga ngo uyu icyo ushatse kuvuga ngo uyu pasteur baramutse bamwishe bakamuca umutwe umutwe wenda bakawutoragura nko kuri biriya bihuru bawufata bakavuga ati yari umugore yari umwana ushigenda nawe kahuhura naba guca umutwe umva nkubwire ibyo mvuga ntako uyu mugabo uzaje umenyera abangaba yabyo gukumenyera nabivuze ugukanga bafupinge ni wankanga urankanga wuri ni wankanga umva ariko wa mugabo uzi ko akinyo ni zina bya yesu Apa se se mwana kwana? Apa se mwana? Umva umva. Ntabwo cyumvikanye nawe. Se bibyatumye nagarika inzego. Bamaze. Oya oya. Oya. Ariko azikuzi arya. Uranzi njewe. Oya. Bo iyo nkoni iyo gara. Ndagutera dedu. Iyagara ne ngo aho nkweri. Je gutera dedu wa. Okay. Abantu babiye. Aha ngwino. Uracha. Good. Urumva ushaka? Ngwino. Urumva ushaka? Nuno busha, kubita pastor, kubita pastor nyagari, kubita pastor kitaramuka. Bari amasengesho. Bari insengero.
Amaturo. None n'igiti uragita. Nabo nge ndwanisha. Nabo ndwanisha igiti ndwanisha ijambo ry'Imana. Mubwiza abantu kuri. Ariko akanyukashobotse. Agatsisi kashobotse. Cengo. Asu nuso usaze gute. Cengo mono. Usaze gute. Aka kanyu cuye utangiye gusa. Cengo mono ari. Ariko uzuko gusara. Uzuko gusara tari ukwiruka. Gusara so kwirukana kubwiza kuri. Wanzu mupi. Nisemane ko gusara ugushishikana. Yewe nakinye football. Yaka mbwira champion ebyiri zo kwisi ziba zikomeye. Champion ya Brazil. Ni Brazil nyine. Na Arsenal. Na makipe. Wewe noa ugikurikirira umupira. Champion ebyiri ziko. Champion ya mbere. Ya mbere. Ikaze. Urumva? Bayita Champion Brazil. Champions League. Yego. Urikumva? Ya kabiri Champions League. Kwanza ngera ngo ege ibintu by'imipira gibe nago ngera. Reka nzoba bafashe. Nzoba sawara bisha ni Arsene Wenger. Oya. Championa ikomeye cyane nge numwe. Ni yabongereza. Indi championa. Ni yabongereza itwo. Uwe mukopara mukopeje. La Liga. Nimba rera Liga. Ntabyo azura mukopeje yo kwanga ubwongereza ntabyo araza. Habizi hehe? Nimba umufana wari. Niwe bimubwiye. Aha ngo urayiga, urayiga se nibiki? Ariga ni iki? Ariga niyo mu Tanu mu. Champion ikomera ni yabongereza. Ndi champion ikomera cyane niyo muri Espagne. Yitwa Sinzi ntago nzi ukuntu yitwa nuko harimo harimo Real Madrid. Harimo kandi ari amakipe. La Liga niyo La Liga niyo Premier League na Bundesliga ariko nayo iragerageza y'Abadage. Ubona rero waje byiriguza ari kuriya ngo ameze kuri champion. Champion ni Grise. Brise ni Brise ni Gris. Kuri iby'ubusa. Bayita Champions League. Yes, League. Umva ko umuntu yabonye no yagenda mu muhanda abazinguri ya muntu yaraminuje amashuri yaramaze yose nabonye naraminuje no harimo zero amashuri ni zero ni chipped mail mtete vide tonno ntumenyere se amashuri njaba nize murayaza amashuri nize murayaza njaba nize amashuri y'inzara niga amashuri ndi mbobo inzara irania ndakubitika nurira igitimbwira imana ngo manu uranyemera iki ibiryo ku nubundi utari utagiye ibiryo uri umuntu akagenda ibyo ni ibintu ibyo ni Theogene wabivuze ntabwo ari nawe nase nge ntabwo mvuga ibintu byawe uzamukire ku byawe uvuze ni ibyanjye ushaka kuzana ibintu oya akose fata ibiganiro byawe ntabwo ngiye nkunda n'umuntu umva ntugomeze kunsaza ntugome kumura mu kamurungushuro vuga ngo wewe kuvuga inzara sha utanyibutsa ibyo n'ubanye n'agakubije kandi ari nge wabihinze umuntu ginkondo z'ibijumba ajya kujya imisige najyaga naravuka none uyu ngaraza araza ameze ngo ntabwo ari yatibanze sanka dende igiye kugira cyo nuko vuba kizashye nzara yawe nyine wowe nzara yawe nago kire no kuri muremwe nago ufata ngire petit twa dufite ikintu twavutse dufite n'ukuntu twabayeho uyu yavutse ari ama televiziyo navukiye muri maternite mvukira mu mashanyarazi amatara yaka wowe ni wora vukira ngo tubira kuriba urabyumva Nzovu yavuze papa wakora muri wa Provia ari kamyo papa wa Nzovu yatwara gikamyo ubu yaragaragara nk'umuntu wari inyama 24 uragaragara nk'umuntu wari inyama ah usibye ko nawe ari amaturo noneho cyangwa nizima zibizete byihene ubuze ko bafunye insengero none urarya iki uba sura rya iki wowe urarya iki wowe uragana he jato abasazi cyakora uyu mugabo nuyu kubahuza ni byiza Shato! Bora! Majorica! Majorica! Umaze guhagurwa ukagenda wihara
njyewe natashye ndi second lieutenant 2019 ubu ndi major bikanywa inzoga bikazinkora zibundabunda mwagiye muza mugakubita byeri mukavugisha ukuri kandi wabona se ejo mundi nakoze ikiganiro ku muganura hano ngo noheri ngari kunywa urwarwa iyo ndonyoye warungu batanzwe bakoze komeye eh uma kunywa urwarwa ngo urwarwa ariko bari bakugurese njewe umva mubwire urumva manibu aba pasteli bamubaba bashimana niyo mazi mana yihagukiye ikoresha leta haleluya amen Soma, kuroga na gatabu batuzaniye abarukore bagenzi bawe. Azi gusomana. Gumose ngo hari ngo hari ngo yumvishe. Numvise. Bese hari ngo wumvise amagambo ane y'ingenzi Imana ishaka ko umenye wewe Noel wowe. Ese ndo gusoma Bibiliya? Ndabizi. Naje gusanga ntabyo azi. Njeba rero ibintu bigaragara nk'ibyagiye. Oya ntabwo uzi gusoma abantu. Bigaragara nk'ibyagiye Yehova. Zana hano. Ntabwo ryo ba Yehova zana hano. Ibyaheze. Ntabwo uzi gusoma. Ntabwo si uje ufata mu mutwe. Uje ufata mu mutwe ugenda uboroka. Ndabwo mu tenyagaene. Ni umu legend. Wewe ndabwo how to read. Yagahe. Hano ubwo wowe wanamenya. Ni duhura nzazana kiziko. Ikizi uri agapeti. Aya mateka sokoza. Utumyira tumanuka. Nari umugabo ntigihabwe ine bakoze. Eh aracyari we peti. Oya. Atande mwa. Oya oya ndabyanze ndabihakanye. None ahangaha nyagahe uzahora nyagahe nyine. Nyagahe akurenze. Discipline avant. Wewe. Nyagana kurusha imyaka kure nyakare nyagana kurusha personality ananyusha amafuti anyusha amafuti anyusha kwigirwa dana nyagana kurusha amashuri takore kine kurusha kunurwagwa namafuti namafuti me kandi noye yahetse kuri umwe kandi noye nagutumwa nitwamuvumbi nyagana murusha byose nyagana andusinge sombi zose ziba uvuga inge sombi Hera kugusoma kwanza nirikunaniye gusoma ariko gusoma gusoma byonyine kiteze garagara gutya n'inyuguti nini gutya Nzovu ano twicaye ni wowe muntu mukuru ngo wa ijambo mukuru aki Nzovu sare tunyega hene oya aranambya yahubwo icyo mbabwiye Nzovu yego twese tuba turi siko Nzovu burya kaze siraci tuba dutore ariko ntihakagire usuzugura undi mufate nyagahene umusuzugure cyanyagahene n'abagusuzugure cyangwa usuzugure akamwana twese urasuzugwa nambaye ikote naje mukiranwa discipline about this discipline mbere yabyo nyagahene nafite amakote bese bazi kuvuga neza uje mumenya kubaha abantu bambaye amakote ikote nige gaciro ntabwo tukurebera mu ikote rero ntuye utandebera musa ntabwo tukubaha ikote tukubaha umuntu uhandese umva ugire vuba isubize kwa banyira konde Ya duka bari kodesha. Asigaye n'abandi bakodesha makote. Ibyo ikote bakodesha se bibitatu bibari ya kuru. Bingahe? Ah, akonya kayisubiza nyuma. Akanyagahe. Akanyo bundu, akanya. Kaje gusaba. Uyi ni ikote. Eh baba, iri bari yambara rimwe. Wa ijambo waritanze. Nese ndavuga bacecetse. Wa bacececesheje. Mucececheshe. Mucececheshe. Ceceka nawe cececehe. Ucececheshe rat. Akoya kamwana. Ko nzi ko wageze indera. Noheri we ntahakwiriye. Vuba. Cyana ahubwo wabuye. Indera. Indera.
indara njewe none arije nawe nirigomba kugendera muze kuki wanga kujya kurerwa yakamwa nawe imiti myiza kuki wanga kujya kurerwa cyangwa bakurerwa niki eh rusha kubacishe muri transit indara hajya abasazi indara ni umurenge yajya eh umurenge wandera se nawe umurenge aha bajya abasazi ni he Karais. Hadia kani abarwayi. Hanyuma ndera ndajya kugira yuteho. Ntabwo ari abasazi n'abafite. Ah, buretse gatoya. Indera ndajya kugira yute. Ushobora kuba. Ujya bakugorere mu bwoma. Buretse wowe ntabwo ari wandi kuvugana nawe. Ndenda kugira ngo ubusobanure neza. Reka tuve ari kumuze. Indera. Buretse ariko. Indera hatuye abantu benshi. Yego. Ushobora kuba afite n'umuvandimwe. Eh, ukagenda kumusura hari imodokari ziri muri gare. Yiremera ugatega imodokari. Ugomba kumworohera mujyane ku bitaro. Yego se ibi ni bibiri. Nera kujya Karies ara bajyana abarwayi bo mu mutwe wabubonye ubibonamo naye kamwana yagiye ko yakamwana cyo mukundira arabyemera yagiye yo bamuha imiti none ntago nari ndwaye nazizi narasinze ariko se nyaza kuki bayiguhaye nzo uyu adasinze kuki uvuze ngajeyo indi nushinge bani harimo gusakuza gusakura so uvuga gake harimo kuduya duya nduya duya sabura udakuje kuduya duya reka nzo bavuge buretse reka mvuga ariko ndangize nawe uravuga hakuvuga ibyo uvuga sha no heri we ntabwo tosha umunwa reka tujye tuvuga umunwa suvituwenye umwana uri umwana muri twebwe ugomba guceceka abakuru tukavuga muvuga ibikize ndimo kavuga amahomvu muri abantu bakunga abantu tudaceceke nibibaho ntabwo bikunda ibi nibyo kwa nyagahene nyine nyagahene urikumva Nganje umwana uba waravutse street umwana ariko ufite imyaka ingezo ufite 32 yes umwana wa 30 abaho nyine umwana nje ntago ndu umwe nje kugira umwana uzi street wingiranye atakavu nk'umufuti mbere garidien na gorukipe batandukaniye garidien na gorukipe bose ni bamwe garidien ni murundi y'imbere na bose ni abanyezamu eh apo vuba isa na mu defenseur sina numero 5 si we baravuga amasaka 5 nashaka kwa defenseur na nuza bose ni bamwe ibyo nyagamera mfaho 5 babarira 6 bose bakina imbere y'umunyeza aba bakina inyuma ariko defenseur nyawe ni numero 5 ni ubu yoboye defenseur ibyo njye muzi niyo mpamvu mwirirwa niyo mpamvu rwo ako nawe jumenye by'imipira wewe ibyo bibiri urabizi ubizi nabi abyazi nazi no gusoma uri umukristo ariko abataka abataka harimo abantu bangana ninde nani cyupa bya bungu makuru abataka eh abataka mwataka sutsinda igitego se abataka nyine ari ukina mu rwanda uri ku 10 kandi uri umufana wa rero reba mace buri mutsi je sinye ari umukinyi na kuri 7 ukina ku 10 yatina ku iye wing Oya yewe mbira abantu oro kuri 11 kuri 11 nje nini shamaguru yombe kuri 11 11 ibumoso umva urumva nzovu wowe buretse maze maze 19 n'umunani hatakikize hatakikenda ndetse ni 10 nyine abataka mu kibuga cya football habarimo abantu bangaye hari umutima urikumva neza ndakubajije mu kibuga cya football harimo abakinnyi ndakubajije abantu baba bari mu kibuga cya football ni 11 wowe 11 hari abakinnyi mu kibuga barenga 11 hari barumitre 11 wewe defo yawe rero mitekereza yawe irimo irikuzanamo ubusaza bwinshi waje ikibazo wana mubaje ngo ushire muri detail formule ndayikubajije abantu 11 abarimo abantu 14 14 wowe uvuze 11 wowe 25 babare sasa wowe ni wowe kuwe byivu rufiterezwa igipande cya 11 11 22 umunyezamu 23 Ranzmen hano 22 23 urabesha urabesha ndabihakanye n'abantu barabizi cyengize abaharimo abantu 23 byose nyine mvuze kanavuze nabari n'abatano n'abaranzmeni babiri abaranzmeni babiri inyuma baba bari inyuma y'ikibuga ni baba mu kibuga barimo abacumi 11 11 si 22 kongeraho umusifuzi kugira ngo nawe ugasubiza kuba n'abandi babandi babari inyuma y'ikibuga harimo n'abandi bibitambaro kugira ngo niyo ba linesmen bari hanze nyine barabari hanze mu kibuga barimo bangahe 22 n'abatatu mbumba 22 hamwe n'uwo twakwita ngo ni nka papa waba wabo cyangwa simana yabibakiza ari we tongeye gufata umuntu ukamugereranya n'Imana nese mu kibuga twavuga guki nese bano so dutanyije hano yagaye no ngubu mu akanya turwanye nindi badukiza nka ariyo nkawe umuntu usenga ko tujye wowe nk'umuntu usenga noye noweri wowe usenga tujye tujya kubona amakipe agiye gukina umupira buretse gatoya iyo tujye kubona amakipe agiye gutsindana yose kuki bose basenga
nyuma bose basaba intsinzi nyuma ikipe imwe igasenga tubwire kubera iki imana igira favel ikafavorize ikipe imwe kandi bose basinze habaho umuhombye kandi ibyo dusaba ibyo dusabye byose siko tubibona wabyubushije neza amahirwe ashobora kuza kwa manibu amahirwe kugukwa nzimana twasenze imana yakawo bivuga naga abantu bose basenze basubirizwa rimwe icyo kintu cyumve abantu bose basenga bazaje Canada siko bazajya yo icyo kintu cyumve kabwa abantu bose bazasubiriza yaka amakipe yose arasenga iyi kipe gasenga ni gasenga bakabona gukina imwe gatsino ariwe dushora kujya gusenga uyu munsi ukarya ngewe jo nkabura wowe wari ijya yemera ku byose bitugera imana ariko rero ibyo bintu nange imana nzabiyibaza imana nawe ukoresha ikimenyane barya abandi bakabura reza coding wari wabura bwo kuba uzana kubitika yaka ngiye kubaza amagambo abiri tugana ku musozo ku magambo yawe amaze ku minsi ya trending hano hanze arahantu wavuze ngo imana izaguhe abagore igwe n'amafaranga ubundi ryo juru izarigumane wabivuze ukomeze ukomeje I'm serious riko kwijura nshora no kutazaribona nubwo wenda ndikeneye ahogira rero ngo nzaburi juru mbure nisi nabaho neza hano kusa ariko byose narabibuze none si imyaka 40 nujuje nzongera kubaho neza urimo satani navutse nabi ngiye no gupfa nabi ari rindi wavuze ngo umenye kuzapfa nkejo nguwo wararunwa ukanwa ukanwa nanwa rikere nyinshi ngapfira mu munyenga ngapfa ahubwo izo sayine zitarage ndwe ngo ndapfa jo sayine napfa samwe za mitoro cyangwa pfa ninjoro cyaka we wapfa aho kugira ngo wicuze usabe were icyo kintu wowe kivuga wica ngico navuga nzi ko ejo ndi bupfe nashaka kwiza buretse nashaka kunegera negera abantu bose nahemukiye nkabasaba imbabazi nkapfa byibura mvuga ngo ndagiye ariko ntabwo bankurikije amagambo ngo kiragapfa ntacyo cyari kimaze no muri turaruhutse nzovu wowe sheke wayikura hehe nkabasaba imbabazi ngiye sheke ngiye nahuza na noheli buri icyambere kuri isi tubaho turahemuka nanjye mbere yuko mburi igihe gito ngo nitabe imana nabanza nkasaba imbabazi abona hemukiye rero reka tubisoze gutyo tuvuge tuti yakavugishije ukuri yakanumunya kuri kure nta kuri afite ntako aho kugira ngo byende gutyo yamuvuga kabana hemukira abo bashira mu munyenga akabira muri viri akazakwecha urumva uyu nguye ngo giye ngo yarumva navuga ngo bakamubwire ugize abo bibagirwa mu bose nyuma bazi ubwo se uje kurega isaba ati manibu nsabye imbabazi umuntu wese naye mukiye byakihuta ukazajya mu muri utangaza amakosa ribaye kinyagahe yabanza mu masoro akajya Dodoma kashekero arenga none se itangaza makuru ibereye iki natwe twabastar utabashije kujya kwitangaza amakuru wenda uraryamye uri mu buriri urarembye kandi uzi neza ko abw'Imana igitwara umuntu atabanje kwicuza ibyakoze ngwango iki ubwo se ubwo ujya kuba ngo warapfura azuka wigize Lazaro ubwo wigize Lazaro abantu bose babavuga nakagaruka rero ya ariko ibyo ko turisubize ariko reka mbabaze